Reka dutangire filime yacu. Ni kwa kundi tuba tugomba kubikora muri za nzira za nyazo, usanga zikwiriye kandi itunganye. Dutange umukobwa witera makeup, uko byagenda kose hari undi muntu agiye gusura, ariko muri uku kwitera makeup uyu mukobwa arimo yitunganya, yigira neza, atunganya buri kumwe kugira rero ko yaba yajya gusura umuntu runaka. Ariko umuntu agiye gusura ni umuntu w'umugabo. Kumbe umusore utereteza nawe ari kumureba hakurya ku rundi ruhande, arimo amwitegereza. Hari undi mukobwa w'umukire ureba iyo story, aravuga ati ngo fata akanya gatoya, gerageza mufashe gatoya. Ariko baza kumubwira gerageza mufashe gatoya. Umukobwa ni umukire, ntabwo yabyanze, atabyemera. Akimara kubyemera, wa musore yaje gutya ku rundi ruhande, agenda asatira cyangwa se agenda yerekeza aho wa mukobwa uri kwitera makeup ari. Akigenda yerekeza aho wa mukobwa uri kwitera makeup ari, none umeze neza, umukobwa afite gahunda yo kuba yatangiye ari guca umusore inyuma. Ahizana aravuga ati uwo mukundwa agiye kumutuza, arangije amwima akabizo, amwimye akabizo, amuhereza ku itama. Akimuhereza ku itama, umusore yasobanukiwe ko hari ikiri kuba, bya bintu bidasanzwe. Avuga ati se umeze gute? Mura kubwira ngo umeze gute? Se aratuje, araseka, avuga ati se bakora iki aha ngaha? Niko yamubajije umusore, ko yabaye umukobwa. Umukobwa aramubwira ngo ntegereje inshuti yanjye. Atereka icy'umupira wa mukobwa mukire w'umukungu, aracyitegereza ibyo barimo. Ngiye kuba hari ahantu ngiye kujyana n'inshuti yanjye. Muri ako kanya hari imodoka irimo ihatesekara, ikihatesekara, akimubeshabesha, ikimucabiranya ngo hari ahantu ugiye kujyana n'inshuti ye. Kumbe ya modoka yajemo undi mugabo, ikizamo umugabo. Yaritegereje no bimutera isoni, abona neza ko yafashwe. Umusore yitegereje, abona ya nshuti y'umukobwa we yamubwiraga, abona ni umugabo. Byaramutunguye, bikaramutungura. Amubwira ati, uriya ni muntu ki? Uriya mugabo ni ibye ni ibi? Amubwira ngo uriya ni umushoferi wanjye, niwe untwara kugira ngo ndebe ko nagenda ngira aho mva naho njya. Umushoferi si hano, ibyo ngibyo ntabwo ari ukuri. Ahubwo ati ibyo bintu uvuga ntabwo ari ukuri. Baramubwira ati nta kibazo. None aha ngaha niwe ugomba kubikora. Bagize baje bakiganaho, none abakiriya batangiye kutumvikana, ibyo bagenda basiganaho bitandukanye, utapfa gusobanukirwa ibyo ari byo, kubera ko urukundo ruri kugenda rushira, haza gusigana no kutumvikana. Gukomeza kugenda amubaza, amubwira ati impamvu biriya byose biba ni ukugira ngo abagenzi bagende bameze neza, batuje, batunganye. Niyo mpamvu haza imodoka ngingi ngire gute dutware. Arangije aramubwira ati noneho babare ureke ngende ndebe ko nava ngaha turi buze kuvugana. Agiye kongera kumutoma ya noneho yarabyanze nyirizina, arerura amusoma ku ruhande ku itama. We ati kubera ko ibintu bikora nta kintu yamubwiye. Umukobwa wamutiye ku rundi ruhande byose arabitegereza. Ese kubera iki utambereza itama ngo ndebe ko narisoma? Umukobwa arangije aramusubiza ati oya, wanyangiriye, wakwangiza ikintu izi lipstick zanjye wazangiza, wagira gutya rouge zanjye wazikuraho, ntabwo zaba zikiraho. Ahita amuca n'amazi, yerekeza ku rundi ruhande, agenda aho wa mugabo ari. Akimara kujya aho wa mugabo ari, umusore nawe yasigaye ahagaze byamushoye, yume y'umukobwa yinaga mu modoka. Akimara kwinaga mu modoka, kumva umukobwa yarafitanye gahunda n'ikindi kigabo. Umusore yasigaye ahagaze byaramushoboye. Bikimara kumushobora byamurenze, aramubwira ati undi yahise amusoma. Akijya kumusoma nawe yagize gutya aramwitazamo gakeya, none amufata neza, amusoma ngo unywe isezerano. Byaramubabaje. Akimara kumubaza, dore yabirebaga muri rétroviseur y'imodoka, dore arimo areba ibiri kuba. Umukobwa we agiye gutaha n'ikijya mbere, yahita amubaza mugenzi wa wundi mugabo utanye gahunda yabonye ko araganye n'umusore: lipstick zanjye cyangwa se rouge zanjye wazangiza ndamutse ngutumye neza tutaragiye tujya? Kumbe bose arabatangacanga, ntabwo bari bari kumenya impamvu. Atavuga ati uriya muntu iri imbere y'imodoka ni muntu ki? Nawe aramubaza. Umukobwa uko biri kose yaratendutse: uriya musore twiganye ku ishuri muri segonderi, senior 5 6, uriya musore twari inshuti, nta kindi kintu munsi. Kumbe ni chéri we. Aramwihakanye. Ese kube ni ibiki ukeneye? Kubera iki ugerageza kugira gukurikirana buri kamwe? Mubonye hasigaye igihe kirekire, uriya musore ntabwo muzi neza, ariko reka tugende turebe ko twava ahantu. Uriya ntabwo ari we ugomba kwitaho, si wowe w'ingenzi. Yaramwitegereje umugabo, ubona ko nawe ari kumupira bya nyabyo. Arangije yatsa imodoka baragenda, ariko atishimye. Ku rundi ruhande wa wundi musore yasigaye hakuno, hari ibyo yagize gutyo arabyitegereza, byaramubabaje, biramurya. Abona imodoka igiyeho, nawe arangije acaho. Ariko wa wundi wa mugabo we uri mu modoka, wa wundi musore ntabwo yanyuzwe, abona ko uko byagera kose umukobwa ashobora kuba amubeshya. Agarutse hakuno, abona wa mukobwa w'umupira aracyamufashe igare, ba bandi mu modoka baciyeho bajya ku rundi ruhande. Ababwira ngo abakobwa barasaze benshi ubu ngubu bararakaye. Akagupangira abasore barindwi, umunani, akubwira ati uriya ni mubyara wanjye, uriya turaziranye, uriya ni uwo muryango, rusobanukirwa, akagucanga bya nyabyo. Nta kintu gitanga ngo abasore bafite urukundo. Hakuno wa mukobwa ndangije amubwira ngo buri uko biri byagenda kose, byose bizagenda kuri chéri wawe, bizamera neza. Umukobwa yahise asobanukirwa yuko uriya mukobwa, uko byagenda kose, aryagiye umusore. Ahita amubwira ati: "Tuza, ugende neza, ugenze gakeya, bizamera neza, uzasobanukirwa uwo ari we, uzamufata, umenye yuko ibyo akora byose aba akuryana." Niko umukobwa abwiye uyu nguyu. Niyo mpamvu ufite kugira gutya: "Ese ni gute nshobora kuba namuvaho? Yambwiye ko uriya muntu ari umuntu umutwara gutyo, ibintu nk'ibyo." Aramubwira ati: "Ese ntabwo ubibona neza? Uko byagenda kose, ibyo utabona niko kuri. Uriya mukobwa aguca inyuma, ntabwo akigukunda." Ese ndabona ni niko amubwira ngo uriya arimo ateretana n'uriya musore bari kumwe. Bituza, urebeshe amaso, uhumure amaso, wavumure amaso yawe ubone. Wikora ibintu bitari byo, munyereke ibimenyetso bitari bwinyereke itari ko kuri. Nabwo ati: "Oya, urabizi neza, reka kugira ngo bagucange. Ibyo nkubwira niko kuri, uriya mukobwa ntagikundanye nawe, atetana n'uriya musore." Byaramubaza umukobwa, umubwira ukuri. Yamubwije ukuri, ariko umusore yanze kubyumva. "Ibyo ngibyo ntabwo numva nabyizera, ntabwo ari ukuri." Umukobwa aramureba, ahubwo ati: "Itegereze neza, genda ubakurikire, urebe ahantu bagiye, niho urasobanukirwa koko by'ukuri uriya mukobwa uwo ari we. Numara kubibona, urabona ko ibyo nkubwira ariko kuri." Ko umukobwa amubwiye: "Genda ubakurikire ahantu bagiye, usobanukirwe ibyo barimo. Numara gusobanukirwa ibyo barimo, niho uramenya ko ibyo nkubwira ari uko. Naho tugumye gutya, ntabwo wasobanukirwa ukuri." Umusore yakandagiye igare gutya, ngendaga ku gare ngo akurikire ya modoka, asobanukirwe kuko bari abantu ni banduki, uriya musore n'uriya mukobwa. Uriya mukobwa kanyemeje ko uriya musore baziranye ari umuntu ugomba kumutwara, ari ahantu umujyanye ku nshuti ye. Si koko nibyo? Umusore yakandagiye igare, arakurikira kugira ngo arebe kuko ibyo avugana ko ari ukuri. Yayishiruka hakuno, nta mikino ibirimo, ni kwa kuri kuba kudahinduka, kwa kundi kw'isezerano. Yirukanga ngo abakurikirane, asobanukirwe ko abo bantu ni banduki, ni iki bashaka gukora. Kuba mukobwa muto yamaze kubona ko umusore ari uw'isezerano, ari wa wundi udasanzwe, ko arengana uburyo ashobora kuba yamwereka kuri kwa nyako, kugira ngo kuba yamukura kuri wa mukobwa bizamworohere. Imodoka yikata hakuno, ahantu hari amazi n'ibyondo, ni mu misozi, mu dukaretiye. Ntibasobanuye ko umusore nawe yakurikiye, ariko umukobwa w'indani ino mu modoka nta kintu na kimwe yiki. Yabonye ko umusore yabonye ari umusore w'umunyemari, imodoka afite buri kimwe. Atangira kwereka chéri we yuko icyo akora abizi neza kandi abizi cyane. Umukobwa arabonye umusore w'umukire, ntabwo atinya kukwereka yuko wibeshye. Imyaka mwaba mwarakundanye, ubuzima waramugiriye neza, waramugiriye, aho mwaba mwarajyanye, ibyo ntabwo abitinya, byose arabyemera. Yamara kubyemera, akanabikwereka kugira ngo agushegeshe. Hakuno wa musore yahise gute, akurikira ya modoka, asobanukirwe n'iri kiba arimo, ni ukuye kuri kwishe inyuma y'ibi bintu. Nakubwiye agasobanuye ka kandi kadasanzwe. Umukobwa w'umukene yanse umusore, umusore yikundirwa n'umukobwa w'umukene. Niyo filime, niko gasobanuro kagufi gasobanuye mvugo mba nabazaniye, kamwe gatwika karenze kamwe k'isezerano. Ntabwo ari bya bindi tuzamo ngo tugenze gake, aa tubahereza ukuri kwa nyako kugira wese yibone yuko ari kwiriwe byari bidasanzwe. Wakora subscribe kuri Ja TV Show. Ja TV Show ni wenyine ushobora gutanga ubusobanuro ngutu ngutu tugufi kugira ngo usobanukirwe buri kimwe, umenye buri kimwe. Udutere n'ingunga, dukore ibintu birenze bya bindi bidasanzwe. Hari uburyo usanga nga mikoro zitavuga neza kubera ko zidahenze. Yakunaga amakara bati: "Uyu mwana w'icyizere akondeye ko ntabwo ka mikoro." Ibyo urabyemerewe, nta muntu n'umwe uri gucyaho. Yajya kure no asanga imodoka iraparitse. Akimara kubona imodoka iparitse, yitegeza ni za nzu z'ibitangaza, ni handi usanga ari mu mujyi indani mu Kiyovu. Umusore yagize gutya, aparika igare rye, aza hakuno ku rupangu haparitse ya modoka. Akiza hakuno ku rupangu haparitse ya modoka, yajeho n'akagare. Ahangaha urebye nawe bagutabiza, urebye nawe bagukenyura. Aza hakuno ino ahinjiye icyana akunda. Akimara kuza hakuno hinjiye icyana akunda, yarakomanga. Akimara gukomanga, yategereje uwaza kumufungura. Ni hahandi ukomanga kandi igipangu iki gifite soneri idatarira komanga ngo bahondere urugi, ugakora kuri ka soneri butari byikora. Ariko umusore ntabwo abizi neza, aracyakurikirana basobanukirwe aho umukobwa bakundana yerekeje. Ese niba uriya wundi mukobwa w'umukire umubwira ati: "Uriya muntu arakubeshya, ntabwo arakubeshya, uko kose ntabwo akikunze," ahubwo yakurikiranye uriya musore kubera ko yamubonyeho amafaranga. Hari umusore wavuyeyo aza kureba, yaje hakuno, wa musore aza gufungura uyu musore. Kubera urataye yose, yaje gake gake, buhoro buhoro. Aramubwira ati. Saa sita nziza. Akimara kubwira ngo saa sita nziza, nawe arategereza gake gake, aramwitegereza, amenya ko hari icyabaye. Nawe arangije arategereza, aramubwira ngo saa sita nziza. Kumbe umusore afite ibintu atekereza. Uko byagira kose, hano naje kureba uwo wita Damarisi. Uyu ni uwo wita Damarisi. Twavuga ngo aba Damarisi usanga barenze abandi badasanzwe. Wa mushuti wawe mwabaye inshuti, si mwahuriye mu mihanda, mwari muri kumwe mu muhanda, niwe uje kureba hakuno ino. Nikamubwira uyu musore yitwa uko yamubwiye. Akimara kumubwira gutya, Paul akimara kumubwira gutya, uvuga ati: "Uriya ni umushuti, uko byagenda kose ni inshuti yanjye, aribyo naje kumubaza." Hehe, Daniel aramubwira ati: "Naje kumubaza kubera ko twize mu kigo kimwe, ni inshuti yanjye Damarisi. Naje kumubaza ibi ndebe ko nabyo twize mu kigo kimwe, twiga muri segonderi." Yanze kuba yamutinya, abona ko umukobwa we yakunda. Ntabwo yamubwiye ukuri kwa nyako, amubwire yuko uriya mukobwa ashaka kwigira amabeki. Uriya yari inshuti yanjye kuva muri segonderi, Damarika ni inshuti yanjye, niko Daniel amubwira. Noneho Paul aramubaza: "Ese ni ibiki ubundi ukeneye?" Akimara kumubaza ngo ni ibiki ukeneye, Daniel aramubwira ngo yaka ko namubona nagira ngo angire ka faveur, ngire ikintu namubaza, kubera ko nabonye ari umukobwa w'umukire utakiri ku rwego rwanjye. Ntabwo nshaka kuba nateza ikibazo, ahubwo nshaka ko ari ikintu namubaza. Arangije abwira Paul icyo. Paul aravuga ati: "Oya, ibyo bintu uvuga ntabwo ari ukuri, ntabwo ariko kuri. Uriya Damarisi ni inshuti yanjye, nguko nanjye ari inshuti yanjye, nta bintu byadanjye bihari, ahubwo injira hakuno no urebe ko wamubaza." Nawe arajijisha, ntabwo yamweretse ko bakundana, ariko umusore w'umukobwa yamubwiye ko byagera kose uriya mukobwa n'uriya musore bari nta watu, bameze neza, bari kwiki, bameze neza, bameze neza, nta kintu kidasanzwe kiri buze kuribaho. Injira hakuno none ugira ikibazo, ugire icyo umubaza n'icyo umusaba, kubera ko mwari inshuti. Kubera kose ntabwo agomba kwirengagiza mwariganye muri segonderi. Ndabizi neza iyo abantu bari inshuti, nubwo abakobwa bamaze kugira aho bagera bereka abandi yuko batakiri ku rwego rwabo, ariko ndabikwemereye, injira indani iwanjye. Kuko barimo no kuba bamushyigikira ngo bamwereke yuko bateye imbere. Dore ni agakina yaje gake gake mu buhoro, baramwitegeka. Urabona hamwe cyari ku rundi ruhande, urebe ko hari icyo wamubaza. Amuzanye hakuno, agendana urwikwekwe, ucunze nabi hano wasiga n'ubuzima. Hari umugabo ati mugiye kugira ngo anyambure umugore. Aye, bazi neza ko umukobwa akunda by'ukuri, yaba ati umuntu ukamuhitana mukundwa, ahita ahamagara ngo mukundwa, atangira kumutera akantu, kumutegesha gake gake, ahita ahamagara ngo my love, mukundwa. Manuka urebe umuntu mukeneye kuba mwavuga, hari umuntu uri kugushaka hakuno ino. Niko yamubwiye Paul, hamagaza Mark umugore we. Daniel yaramureba, ubona ko wari inshuti we yabaye umukundwa koko, aba ukuri yari akeneye kumenya ahita adusobanura. Yaritegereje bya nyabyo. Akimara kwitegereza n'amagambo yumvise yonyine, uko byagera kose ibyo umukobwa yamubwiye hanze, ahita abona ko ari ntabwo atushidikanyaho, ahita abitenaga mu gutwi, abona ko ibyo yamubwiye ari ukuri. Hakuno ino hamanutse umukobwa, aza gake gake, buhoro buhoro. Akimara kuza gake gake, buhoro buhoro, aramwitegereza. Kuba umukobwa ntabwo yayareba ngo amenye niba ari Daniel. Damarisi akireba hasi na kwa Daniel. Daniel yaje hakuno ino, nibyo yamufiraga nuko yamubeshaga agiye kureba mushuti we, ahita amenya yuko uko biri kose uyu mukobwa ari izindi gahunda afite. Arabyitegereza, umusore byaramubashe, byaramuriyemye birenze, abona yuko ibyo amubwira atari ukuri, ari bya bindi byo kumufira cyangwa kumubeshya atagira gahunda. Byaramubabaje. Nakubwiye ngo aka gasobanuye part one, igice cya mbere nicyo turi gusobanura. Uko biri kose turaza tugaruke n'igice cya kabiri. Hakuno ino yaramanutse. Akimara kumanuka, yaje none kumureba ngo amwereke by'ukuri yuko ibyo yamubwiraga adakwiye kongera kumukurikirana, akwiye gushakira ahandi, abone yuko yamaze gushaka kugira undi mugabo yose. Umukobwa aramanuka. Abakobwa ntabwo bagira impuhwe, tube tubagira impuhwe, tukanabitaho, tukaragira gutya, tukabereka ko ibintu bigomba guca kugira ngo tudakangura imitima yabo, ariko abakobwa bo nta mpuhwe bagira. Yaje hakuno, akimara kuza hakuno na wa musore yaje aza iruhande rwe, yifatira umukobwa we gutya, amufata mwamu hahandi hahantu heza. Akimara kuhamufata, umusore yitegereje undi ati: "Damariki, ibyo ngo utaba ari kuri cyonyine, ntabwo ari bya bintu biteye. Uri inshuti yanjye kuva kera, twigana amashuri, twarakundanye. Ubu ngubu urukundo rwanjye nawe rwo rwa rukundo bita amour scolaire cyangwa se urukundo rwo ku ishuri ntabwo rubikeneye. Ubu ngubu ukeneye abantu bubatse inshuti." Abwiye ati: "Daniel, icyo nakubwira ni kimwe, ese niki ukora hano?" Atangiye kumukurizaho koga, ntabwo koga mukurizaho ati: "Niki ukora hano? Hano waje kuhashaka iki?" Umusore byaramuyobeye. Naje hano kugira ngo ngutabe akantu kamwe ushobora kuhangora, akantu kamwe ushobora kuhangora. Naje kugutabara, ni akantu kamwe konyine. Wagira gutya kwamba nimero z'abantu bose twiganye, twiga muri segonderi. Ntibyamubwiye. Arangije aritegereza ku musore byose. Akimara kubaza umukobwa, umukobwa aravuga ati: "Gerageza kuba nakora inama n'abantu bose twiganye muri segonderi kugira ngo turebe ko hari ibyo twatunganya." Sasa umukobwa ari bibi, izo nimero ntabwo nta nimero n'imwe mfite, ibyo nta n'ibyo amukunze. Amwereka ko atanamuzi. Kumbe wumve buke, umusore bakundanye nawe yagiye amubaza ati: "Uriya musore ni uwahe? Uriya musore ni muntu?" Nawe amubwira ikintu amubwira. Muri ako kanya yarategereje, byose biragenda neza ku ruhande rwawe, biba neza, ariko ntabwo ukwiye ko wanje amazi. Wagera uke wenda ukamba izo nimero z'abantu, ukareba ko twarema inama. Wowe ntabwo turi ku rwego rwacu. Zose narazitaye, nta kintu na kimwe nzigaye, zose zaratakaye. Niko wamubwiye. Wikwirirwa umbatiriza, ntabwo ukwiye kumbatiza na gatoya, zose zaratakaye, ibyo witwitaho byararangiye. Nk'umukobwa amaze kugera mu magorofa, atangiye kwirya kuri bagenzi be, yasobanukirwa kijyambere ngo ni inshuti yanjye. Uko biri kose hariya hejuru nabonye igitabo kigaragaza izo nimero. Byaba byiza ugiye kureba gutyo, ugacekinga, ukitegereza, ukareba uriya musore ko nimero bagusaba zaba zirimo. Icyo nicyo cyaba ari cyiza kurushaho. Sasa umenya umuntu, gerageza urebe ko wamufasha. Gore yaritegereje, gore bahinduka vuba. Hehe, genda ushakishe urebe ziriya nimero ko wazibona. Uko yagize gutya aramubwira: "Urakoze cyane, ndanagushimiye, ndagushimiye." Dore yahise amushimira. Akimara kumushimira, amubwira ati: "Ndezi neza ko izo nimero, Paul, umugabo mwiza, neza ko izo nimero nazitaye." Daniel, kuva ngaho warangiza ukagenda, amukurizaho: "Sohoka ngaha ugende, ndabonye ukeneye ahantu kubera iki nzohora ucyo mbiyo mbiyo, kweki nzohora. Umugore wawe aragutega ko yanamuva." "Nta mugore n'umwe mfite, urabizi neza ko ari njye wari inshuti yawe." Ariko ntabwo yabivuze. "Nta mugore mfite." Umugore wawe aragutega. Oh, njye mfite uwo nakunze n'umutima wanjye wose. Niko yahise amukurizaho, avuga ati: "Njye mfite uwo nakunze n'umutima wanjye wose." Yambambure, urabona ibijya mbere, ibiri kuba. Umusore aramubwira: "Ibiri kuba urabibona, ntabwo yagukunze n'umutima wawe wose, agifite uwo yakunze n'umutima wawe wose, niwe wenyine ahanze amaso. We rero umukure mu mutwe, umukure." Ntabwo nigeze mbimenya ko ashobora aba mu buzima bwikubye kabiri, ko abana n'abagabo babiri icyarimwe. Umugabo wa mbere we ni njyewe, undi mugabo ni uwo wundi avuga. Ntabwo nigeze menya neza ko uba ubana n'abagabo bwa kabiri, yikube kabiri, umugore umwe, abagabo babiri. Ni ibintu bidasanzwe mu isi, usanga bari ibintu bidasanzwe. Umusore yahise agira gutya undi ati: "Mbabarira, ntabwo namenye yuko abana n'undi mugabo, ntabwo nari nzi, mbabarira. Buretse utadushyira mu kibazo kiremereye." Uriya undi mugabo ahita ababara. "Ntabwo ngeneye kuba naba ngawe." Niko yahita amubwira: "Ntabwo ngeneye kuba naba nkawe, mbabarira, mbabarira, umbwire neza ese niba ashobora kubana n'abagabo barenze umwe." Data, umugabo wa mbere ni uyu nguyu, undi ni uyu nguyu bahagararanye. Byaramurenze, byarabarenze. Arangiye yifatira umugore kubera ko ikibi cyambwira ati: "Wewe nzagukunda mpaka mu rugo." None undi amutwikiraho. Hehe, rimwe na rimwe ibintu nk'ibi ngibi bibaho, ariko uko byagenda kose hari izindi mpinduka zigera gute zikabaho. Ariko mwewe kuri mwe uko muri babiri, ndatekereza neza, ese ni igihe kingana gute muri kumwe? Ibyo arangije kumubwira, amubwira ngo: "Tumaranye umwaka turi kumwe." Urumva rero turabanye, tubanyeho, dukomanyeho, tumaranye umwaka turi mu rukundo rwa nyarwo. Umugabo utarahita abona ko hahiye, arajya ababwira ati: "Congratulation, ahubwo muzakomeze mutwike, mbega amahirwe." Niko yabwiye uriya mugabo. Ubu ushobora gusanga we atari yagakubita, undi we amaranye umwaka. Uzahirwe mu rukundo, abwira kire ngo uzahirwe, Damarisi ngo uzahirwe mu rukundo kandi uzabeho neza. Ninjye munyamahirwe. Yarangiye amubwira ati: "Uko byagenda kose ninjye munyamahirwe." Urumva ukuntu ibintu biba birenze, bya bindi bidasanzwe. Arangije, uyu mugore niwe mugore uri mu maraso yanjye, niwe mugore w'amaraso yanjye. Arangije aramureba: "Ibyo ngibyo ntabwo nabwira ikibazo, Paul, ntugire ikibazo, bizagenda neza. Uwo mukobwa ni umukobwa mwiza." Iyo ufite kuba wagenda nawe ukava ngaha, ubona ko yanamuraburijemo gatoya, aramubwira ati: "Ufite kuba wagenda ukava aha ngaha." Ese kubera iki muhatiriza kuba yagenda? Mugore mwiza, waretse tukaganira, byaba ngombwa n'ikindi gihe akazadusura. Kuba ahagaze hariya nibyo biri kukurya bikakuzonga. Nanjye nzi neza ko ngomba kugenda, hano ntabwo ari iwanjye. Niko yatuje Damari, niko Tani yatuje Damari. Wo kuntwara arandegereje arebe ko yangura aha ngaha, niko amubwiye, aramucyuriye ngo kuba yantwara arandegereje ngo arebe kuba yangura aha ngaha. Ese ko uku niko kuri, ukuri kwa nyako ndagusobanura, ko yahita amubwira, aramubwira ngo ukuri kwa nyako ndagusobanura. Ni part 1 rero, mu kanya gato turagaruka na part 2. Wewe ukora subscribe, ukore share, byose bigende neza. Nakwifuza ko mwese mwazabana mu rukundo ndetse n'umunezero. Paul nawe Damari mukazabana urukundo, mukabana mu rukundo ndetse n'umunezero igihe cyose, bikagenda neza, urugo rwanyu rugahirwa, mukabyara hungu na kobwa, mugaheka. Njye ntabwo nakoranye umutima mubi, nubwo Damari wowe wangiriye nabi ukanyereka yuko udafite undi mugabo kandi umufite, njye nkwifuriza ineza uko byagenda kose. Umusore yahise amubwira gutyo: "Uza kudutura igihe cyose ukeneye n'umwanya uwo ari wose waba ukeneye." Baranshobora bamutekereza, aravuga ati: "Murakoze cyane, kandi Imana izabaho amahoro n'imigisha." Apana ba bantu batana barangiza akagenda kwifuriza gupfa. Aha ntabwo we ariko yabigenje, aha yarabyanze, yarabateze, aravuga ati: "Imana izabaho amahoro n'imigisha, muzahirwe, mubyare muheke, mutunge mutunganirwe." Arangije abona yuko ibyo yirukangaho atari uko abasigaye hakuno. Aramubaza ati: "Koko biriya bintu ni ibiki?" Basigaye hakuno, mbere yahise ajyaho, umukobwa nawe abirebye abona bidasanzwe, abona yuko byagenda kose ko bamunetse, ko bamenye ibyo ari byo, bakwirwa akina n'abagabo b'abandi birarangiye. Ese biriya bintu byari ibiki ibyo wakoraga byose? Ese byari ukuri cyangwa byari ibinyoma? Gerageza umbwire. Ese ushatse gusobanura iki? Nawe nibyo yamubajije, ubona kumubaza ngo ushaka gusobanura iki, byose arabyishimiye, arabireba neza. Ese uriya musore ninde? Uriya mugabo Daniel ni muntu ki kuri wowe? Asobanukiwe kuri we uriya ari inshuti kuva twiga muri segonderi, primaire. Ese kubera iki? Ese urabona nagira gutya ngakubeshya mu by'ukuri kandi ari umugabo wanjye nkunda by'ukuri? Nabonye agaragaza yuko akina utuntu tudasanzwe, agaragaza utuntu tudasanzwe kuri wowe, ntasanzwe nguzo, bigaragara ko uri umukobwa mubi. Ese kubera iki biriya bintu byose? Aramubaje. Uze urebe neza. Buriya buri gihe aba ameze kuriya, ameze nk'uwarwaye trauma, ameze nk'uwatereye, niko ameze. Nimwitaho cyane pe, ni ishusho biriya bintu byihoreye, mwitaho. Sakara ukuntu abakobwa bagira abagore baducenga, noneho yabona bikomeye akamena agasuka. Gerageza umwibagiwe uko byagenda kose. Buriya ni uwo kudusenya, nta kindi kintu cyamuzana hano usibye ubujajwa. Genda rero urebe ko ari cyo wamusaba, genda ubimusabe byose bitungane, uze ko wabigira gutya, urebe ko wabitunganya bike mu buryo bitungane, kwa kundi usanga gahunda ari yayindi, isezerano, uko byose bikajya mu buryo. Genda uri murigira bitwa wamusaba iyo nimero y'umushyiri we uba ari mu rukundo. Yahita hano asohoka hakuno, asohoka yiruka indani mu rupangu, mu magorofa, yiboneye amagorofa, nta mikino. Undi we rwose arakubitwa n'ubuzima, yamwishyuje urukundo ahita amwihakana. Abakobwa basanzwe ubundi batwihakana, ntabwo ari bwo bwa mbere batwihakana. Ni karande, ntabwo ukwiye kubyibazaho. Kuri bo ni ingeso, ni karande, niba ariyo mu ijuru, niba ari ahandi hantu, ntabwo namenya impamvu. Daniel yagize gutya aracika, acaho arimo agenda, wa mukobwa aramuhamagaye. Akimara kumuhamagara, Daniel yarahagaze. Amaze guhagarara, umukobwa aza neza buhoro buhoro. Daniel aramwitegereza, amara kumwitegereza aramutegereza ngo yumve icyo yamubwira. Ese ni igiti akeneye kuba yamubwira iki? Byose abikora neza mu buryo kure kandi butunganye. Ese biriya ni ibiki, Damari, ushaka gukora? Biriya ni ibiki ushaka gukora mu by'ukuri? Arajya amubwira ngo: "Babarira, gerageza gubabarira. Ntabwo najya buri hamwe, ahantu hamwe hareba, ntabwo najya buri hamwe, babarira." Ese koko biriya byose wabikoze nta no gushyiramo fire, nta no kugira gutya urebe ko wambabarira koko, undekereza ugenda gukunda? Nari ngiye kubikubwira ariko ntabwo byari wari ugiye kubimbwira ryari? Umaze muri ryari? Aravuga ati: "Hasize umwaka uri kumwe n'uriya musore." Ntabwo wigeze ugira courage yo kuba wamenya amakuru ya nyayo cyangwa se umubano wa nyawo ufitanye nawe. Ese biriya bintu wabikorera ibyo? Amubaza, ni nawe umubaza. Uriya muntu twarakundanye, nta kindi kintu nakubwira rwose, twarakundanye, nta kindi kintu. Ese wagiye mu rukundo nawe se? Aramubwira ati: "Yego, nagiye nawe mu rukundo." Arangije kumubwira ngo wagiye mu rukundo. Oh, ndabona mufite inzu nziza kandi mwashatse n'imitungo, izakomeza ibahire koko. Yani byabwiye Damari. Ariko ati winjira urukundo, umubwira yuko ngomba kubona ibintu byiza. Ese nanjye Damari byarambabaje, byabaye birarenze, byarababaje. Wagize gute? Wangije umutima wanjye, wangije umutima wanjye. Nicyo kintu kimwe nakubwira cyo mu baje bigaruka babiganiraho. Ubu ntezeranya ibyiza, wangiza umutima wanjye. Ese koko byari bikwiye ko wabikora bitamu? Ese uku nguku niko urukundo rwanjye nawe rwaje kugwa hasi, ruragenda rugera hasi? Utogenda mubwira byanya byo nk'ibirenze, aratwika umusore bose ubu ngubu barakinana. Narakunze kuko, ariko ntabwo nagukunda, nari nkeneye ko urukundo rwacu rwarangira gutya. Bino bintu ntabwo nari mbyifuza, ariko byaje kuba, nta kundi kuntu nari kubigenza. Niko yahise abwira umusore, yaramukunze. Ntabwo ukwiye kungira urubanza, ni ukuri koko. Kubera ko ibyo wakoze ntabwo byaciye mu ngure ko hano amafaranga unshyire mu mago. Ubwo rero nabonanye n'undi musore ufite amafaranga. Urumva ukuntu ibintu biba. Urabizi ko narwanye imyaka yanjye myiza, uko byagenda kose imyaka myiza naguhaye irusha ibyo wagezeho byose. Ubundi imyaka myiza y'urukundo uba warabanye mu muntu iba iruta ibyo yagezeho byose mu buzima bwe. Ntabwo ukwiye kumbwira ngo njyewe ntabwo nari ngo mbone amafaranga ngo mbigenze gutya na gutya, ariko imyaka myiza y'urukundo nakugiriye iruta amafaranga yose wabona wakurikira. Abakobwa bingi ntabwo babyemeye. Icyaha kiri mu gutya. Ukwiye kwitonda kubera ko imyaka naguhaye y'urukundo iruta amafaranga yose wakora, iruta ibintu byose wasanga. Aho nagukuye n'aho nakugejeje haruta ibintu byose wasanga. Sasa umusore mugenzi w'umugabo yaje hano, akomeza kwitegereza ibyo bavuga, abona ko umusore ibyo amubwira ari ukwa kuri kudahinduka, kwa kuri kudasanzwe, kwa kundi kwisezerano. Avuga ati: "Ibyo wigira ntabwo ari ukuri, gerageza urebe ko hari icyo wahindura. Imyaka y'urukundo njye nawe twabanyemo iruta amafaranga ayo ari yo yose. Ibyo ngibyo byumve neza kandi ubushyire mu mutwe, ubyumve neza, urushimangire kandi uzabigende ko byagenda kose. Ndakiruta igihe cyiza cy'urukundo umuntu aba yaraguhaye, ndetse n'ikindi gihe cyose cy'umutekano umuntu aba yaraguhaye, ndakiruta ibyo ngibyo." Uri kose iyo umuntu adafite iby'isi arabirangamira, ariko uko byagenda kose nta kintu kizaza kiruta urukundo rwa nyarwo ku muntu. Ese ushatse gusobanura iki kumwe n'ibyo bintu umbwira? Kotori yari yaramurasiye, amuhereza ukuri, aramubwira ati: "Imyaka y'urukundo naguhaye ntabwo iruta ibyo watsinda. Niba nta kintu na kimwe nigeze nkora muri icyo gihe, ariko naguhaye urukundo rwa nyarwo. Imyaka y'urukundo naguhaye iruta ibintu byose ushobora kuba wakurikira."